Niwe mugabo wenyine muri Kongo kuri ubu ugereranywa n'umwami Nero Claudius Caesar Augustus Germanicus, umenya amaraso y'abakristo benshi mu gihe cy'Abaromani, gusa nyuma nawe bikaza kumugarukira. Yitwa Constantin Mutamba, umugabo washyize imbaraga nyinshi mu kubaka gereza zitandukanye akiba minisitiri w'ubutabera mu gihugu cya Kongo. Gusabira igihano cy'urupfu urubyiruko rwibumbiye mu mutwe w'Abakuruna bashinjwaga guhungabanya umutekano w'umurwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo i Kinshasa. Umunyarwanda we yaragize ati: "Akebo kajya wamugarura." Uyu nawe rero niko biri kumugendekera. Uyu mugabo yatangiye kumenyekana cyane ubwo yari agihabwa inshingano, maze akarahira gufata ingamba zikomeye mu cyo yise ubushotoranyi bw'u Rwanda ndetse n'abanyereza umutungo w'igihugu. Ati: "Ubutabera bwonyine nibwo buzazahura igihugu." Ubwo yasuraga gereza ya Munzenze iherereye mu mujyi wa Goma, hari mu kwezi k'Ugushyingo mu mwaka wa 2024, Mutamba yabwiye abari bafungiye muri iyo gereza, cyane cyane abo yashinjaga gukorana na Perezida Paul Kagame, yababwiye ko azabafungira muri gereza ya Ngenga, imwe muri gereza mbi cyane muri icyo gihugu, gereza yahariwe gufungirwamo abakatiwe igihano cy'urupfu, ari naho urubyiruko rw'Abakunda rwafungiwe. Ni byinshi byagiye bigaragara kuri uyu mugabo nka Pilato, umucamanza w'umugome wabayeho mu mateka y'isi, wari na guverineri w'intara ya Yudaya mu bwami bw'Abaromani. Uyu Pilato ndi kuvuga ni wa wundi waciriye urubanza Yesu Kirisito, akaza no gutegeka ko amanikwa ku musaraba, nyamara gusa bikoreye igitutu cy'abantu. Mu kwezi kwa kabiri k'umwaka wa 2025, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiwe ibihano General Retired James Kabarebe n'umuvugizi w'ihuriro AFC M23 Lawrence Kanyuka. Babafatiye ibihano byo kutajya muri Amerika. Nyuma y'itangazwa ry'ibi bihano, Mutamba yabyiniye ku rukoma, arishima rwose, ndetse agaragaza ko yifuzaga ko umushinjacyaha w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ko nawe yatangira gukurikirana General Retired James Kabarebe na Kanyuka. Muri uku kwezi kandi, Mutamba yashinze u Rwanda gushaka gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi, mu gihe u Rwanda rwo rwari ruhugiye mu gutanga umusanzu mu biganiro bigamije gushaka amahoro mu karere. Mutamba kandi yavuze ko nka minisitiri w'ubutabera azakora ibishoboka byose kugira ngo igihano cy'urupfu cyakatiwe abanyamuryango b'ihuriro AFC M23 gishyirwe mu bikorwa, cyane cyane batanu bafashwe na leta ya DRC, barimo uwitwa Eric Nkuba. Kuri ubu rero uyu mugabo nawe ari mu mazi abira. Nubwo yarenganyije bamwe, ariko we arazira ibyo yemereye. Mutamba yicaye ku ntebe ishyushye y'ubutabera kuva muri Gicurasi 2025, aho ubushinjacyaha bumukurikiranyeho icyaha cyo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari y'Amerika yagombaga gukoresha mu mushinga wo kubaka gereza ya Kisangani. Uyu mugabo yemera ko ayo mafaranga yose yayobejwe kuri konti y'ikigo kitazwi, gusa akabisabira imbabazi. Muri make, uyu mugabo atangiye gusogongera ku gaciro k'imbabazi. Inteko Nshingamategeko, ari nayo yari yashinzwe gusuzuma dosiye y'uyu mugabo, yahise iha umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza uburenganzira bwo kurega Mutamba mu rukiko, nyuma yo gusanga nta bimenyetso yagaragaza byatuma dosiye ihagarikwa. Ibintu byahise bituma ku itariki ya 17 Kamena yeguzwa by'igitaraganya, ndetse akanakurwaho ubudahangarwa. None se uku kweguzwa no gukurwaho ubudahangarwa kuri Constantin Mutamba bishobora kumucira amarenga ko ashobora kwisanga muri gereza ejo cyangwa ejo bundi? Ni biki mu by'ukuri byamubaho haramutse hamwe n'icyaha cyo kunyereza umutungo wa leta? Harya ubundi we nka minisitiri w'ubutabera muri DRC, ni iki yagenewe umuntu wese uzahamwa n'iki cyaha? Reka tubiganireho, ariko uraza kunyemera muri iki kiganiro mubwiye cyane ku mateka y'uyu mugabo kuri ubu uri gucibwa umugani ugira uti: "Uwucira mukaso rugatwara nyoko." Reka kandi ngusabe gukora subscribe kugira ngo utongere gucika n'ibiganiro tubategura umunsi ku munsi. Njye wumva nitwa Jo 12, nguhaye ikaze. Ubundi amazina yiswe n'ababyeyi ni Constantin Mutamba Tungunga. Yavutse ku itariki ya 24 Mata mu mwaka w'1988, avukira mu mujyi wa Ruputa mu ntara ya Lomami muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byumvikane neza ko Mutamba ari umukongeresi wuzuye, kuko avuka ku babyeyi bombi b'Abanyekongo. Asoje amashuri abanza, Mutamba yakomeje amashuri yisumbuye, aho yaje gusoza mu mwaka wa 2008. Yakomeje amasomo ye muri Protestant University of Congo, aho yahakuye impamyabumenyi mu mategeko rusange, public law, maze akomeza muri University of Liège mu Bubiligi, aho noneho yize ibijyanye na managing and business law. Hari amakuru avuga ko uyu mugabo yigeze kuba umuyobozi w'abanyeshuri muri Protestant University of Congo. Kuva mu mwaka wa 2019, Mutamba yabaye umukozi mu rwego rushinzwe ubucukuzi n'amabuye y'agaciro. aho yakurikiranaga ishyirwa mu bikorwa n'amategeko agenga ubucukuzi muri Kongo. Gusa mbere yaho gato, muri 2018, uyu mugabo yakoraga muri kampani y'ubwikorezi bw'ubucuruzi n'ibyambu. Uyu mugabo yashakishije koko kugera n'aho yabaye mwavoka wunganira abantu mu mategeko. Niwe washinje ishyaka rya New Generation for the Emergence of Congo, ryari rifite intego eshatu zikurikira: gushyigikira ubucuruzi n'ubushabitsi, guteza imbere uburezi, guharanira iterambere rirambye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. None se wari uzi ko uyu mugabo yigeze kwiyamamariza kuba perezida wa DRC, agasimbura Joseph Kabila mu mwaka wa 2021? Constantin Mutamba yatangije ihuriro Dynamic Progressive Revolutionary, ahagarariye amashyaka atavuga rumwe na leta. Icyo gihe yabaye kandi umwe mu bakandida 26 mu matora ya perezida wa repubulika 2023, aho iri shyaka rye Dynamic Progressive Revolutionary ryashyize imbere abarenga 420 ku rwego rw'igihugu, naho ku rwego rw'intara ruhashyira abasaga 1000, ku rwego rw'imijyi naho ruhashyira abarenga 3000. Nibyo koko, uyu mugabo yarize araminuza, ariko burya ngo ubwenge butarimo ubumuntu ntacyo buba bumaze, kuko burimbura nyirabwo. Ni umugabo ufite umugore n'abana, gusa nta makuru arambuye ku muryango we arigira atangaza mu ruhame. Icyakora ngo umugore n'abana arabafite, ndetse yewe ngo batuye i Kinshasa. Azwi kandi nk'umunyapolitike uharanira iterambere ry'igihugu, amahoro n'uburenganzira bwa rubanda. Cyane cyane ahagarariye urubyiruko. Mutamba akoresha cyane imbuga zirimo Instagram na TikTok, gusa ngo ntakunda Twitter habe na gato, ahubwo ngo ashimishwa cyane no kumara umwanya we munini yisomera ibitabo. Ni umwe mu rubyiruko rwo muri Congo rugaragaza ubushake bwo kuzana impinduka muri politike, abinyujije mu bunyamategeko, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'ibikorwa by'ubuvugizi muri politike. Ariko nanone ushobora koreka igihugu kubera kutagirwa inama no guhutiraho. Ubu rero uyu mugabo ntakiri minisitiri w'ubutabera bw'iki gihugu, kubera ko yamaze kwegura ku mpamvu z'icyaha akurikiranweho cyo kunyereza asaga miliyoni 19 z'amadolari y'Amerika yagombaga kuzakoresha mu mushinga wo kubaka gereza ya Kisangani. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, itegeko rigena igihano cy'urupfu ku byaha bikurikira: ubwicanyi bukomeye nk'ibyaha bya jenoside, intambara cyangwa ibyaha byibasiye inyokomuntu, uburiganya bukomeye n'inkoramaraso, ubujura buteye ubwoba n'urupfu rwabwo. Aha niho tubonamo dosiye y'abakuruna bamaze guhabwa iki gihano. Haza kandi ubunyamaswa mu gisirikare, nko kwiyandarika, gutererana abandi ku rugamba, gusahura cyangwa kwigarurira intwaro. Abasirikare bamwe mu ngabo za DRC bahamwe n'iki cyaha ubwo bashinjwaga guhunga mu mirwano, bakaba baramaze gukatirwa igihano cy'urupfu n'urukiko rwa gisirikare. Ibyaha by'iterabwoba, uruhare mu mwiherero udakwiye, kwigomeka ku butegetsi no kugirana amabanga n'umwanzi. Amategeko agena ko kunyereza umutungo wa leta muri DRC ari icyaha gikomeye, ariko muri politiki y'iki gihugu ntabwo gihanishwa urupfu. Abakoze ibyaha bya ruswa cyangwa bagatwara amafaranga ya rubanda bashobora guhanishwa igifungo kiremereye cyangwa se ibihano by'amande no gukurwaho uburenganzira bwo gufata imyanya ya politiki. Ibi rero nibyo biteganyijwe kuri Constantin Mutamba nahamwa n'iki cyaha, cyane ko yamaze kweguza ku mwanya wa minisitiri w'ubutabera muri DRC, ndetse akanakurwaho ubudahangarwa. Ngayo nguko rero, ngiyo ibya Constantin Mutamba wari mu bakomeye muri DRC, gusa kuri ubu nawe akaba ari mu batakamba. Ni icy'umunenga cyangwa se umwigiyeho? Reka duhuriye muri comment. Ni nawe nsoje ikiganiro cy'uyu munsi, mushimira cyane ko wabanye natwe. Naho ubutaha, Imana ibarinde.